urubyiruko rero hanze aha kubera isi, kubera uko irimo yiruka, kuko irimo ubumenyi butandukanye, ikoranabuhanga ritandukanye, irimo abantu ko barushaho kunguka ubwenge niko barushaho kunguka umuruho. Nagira ngo mbwire umusore wari wese, yaba ari umukobwa cyangwa umuhungu, jya wibaza uriwe, urinde, wibaze iyo wavuye, wibaze aho urihe, wibaze icyo urimo ukora aho ngaho uri. Cya gatanu, wibaze naho uri kugana. Kuvuga dufite intangiriro, dufite n'iherezo. Hagati aha ngaha rero dufite ibyo dusabwa bivuye mu bwenge Imana yaduhaye. Ni uruhare rwe, ntabwo ari uruhare rw'Imana, ni uruhare rwe. Aravuga ati nshingiye mu myaka yanjye, cyo ni kimwe. Nshingiye ku muco wacu, cyo ni cya kabiri. Nshingiye ku bushobozi mfite, cyo ni cya gatatu. Ngeze igihe cyo gushaka ukipozisiona rero. Iyo umaze kwipozisiona rero biguha target yo gushaka uwo muzabana. Umuhungu wambwiye ngo reka ntegereze, wenda ntazi biri imbere, ashobora kuzampinuka kandi namutegereje, wenda nkitesha uyu waje none, akumva ari hagati, ni 50-50, kamukunde mu gihe undi ataraza, ariko undi naza nkabona iwe ari hafi yaho yambwiye, jewe nzahita niyunga nawe tubirangize. Ariko aho numva ko atari urukundo, yaba ari irari ifite by'abashingiye. Ariko mukuri, niba mwamaze gukundana kandi mukemezanya ko mugiye kubakana nk'umugabo n'umugore, hari ujya mu rukundo habamo kwihangana. Hari abahungu batangira gukunda umukobwa akabyita urukundo, akitwaza ko ashaka kuzamushaka, bashaka kuzabana, cyangwa umukobwa bamubwira ko bamukunze, nawe akiyumvisa ko bishobora kuzavamo kubana. Jya ubanza umenye urukundo rwawe rw'umuhungu akubwiye ngo ndagukunda. Nawe muhungu, mukobwa, umenye urukundo umuhungu akubwiye ngo ndagukunda. Kuko ndagukunda yinjiriramo ibintu byinshi. Azakubwira ngo ndagukunda ashaka kugusambanya. Namara kugusambanya azaba akumenya. Munyemereye ikaze mwese mu gukurikira Ikirenga TV. Nk'ibisanzwe ni wa muhungu wanyu Innocent. Tubutse ko kandi uramutse ukeneye icyo kurya cyangwa se icyo kunywa ndetse n'uburyamo bwiza, nta handi hantu bisanga uretse muri Town Hotel Auberge Ikaze. Ni hoteli nziza iherereye mu mahumbezi y'akarere ka Musanze, mu Kizungu, ku muhanda w'amapave ugana ku ishuri ry'ubumenyingiro rya Ines Ruhengeri. Uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe. Mwagiye mutubaza kenshi ngo muzatuzana na pasiteri ryari, ariko uyu munsi twamuzanye kandi turi buze kuganira kuri topic nziza cyane ivuga ngo urubyiruko mu mugambi wo kubaha Imana, ariko cyane cyane turaza kwibanda mu guhitamo neza uwo bazabana cyangwa se uwo bazarushinga. Turi kumwe na pasiteri, n'umukozi w'Imana, nibo bwa mbere twamwakira ku Kirenga TV. Ndagira ngo munyemerere maze muhereze ikaze, asuze abantu badukurikiye, anatwibwire cyane ko nabwo adusuye ku Kirenga TV. Pasiteri, tubahaye ikaze. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Twishimiye kubana namwe no ku butumire bwanyu ku Kirenga TV. Nubwo bwa mbere nibyo nk'uko uvuye kubivuga, ariko mu by'ukuri turabumva kandi hari igihe tubakurikira ibiganiro byanyu rimwe na rimwe, ariko twishimiye kubana namwe uyu munsi. Murakoze cyane Pastor. Tutarajya kure, turagira ngo mubanze mwibwire abadukurikiye mu pasiteri ni muntu ki, wamushaka mbona hehe, ese ari kubarizwa hagana he, ayoboye irihe torero, kugira ngo mu by'ukuri abantu badukurikiye babisobanukirwe neza. Umukozi w'Imana tugiye kuganira nawe ngo ninde? Murakoze cyane. Ni mwene so pasiteri Muhoza Desire, nkaba ndi umushumba w'itorero rya Foursquare Gospel Church mu Rwanda, mu ntara y'Amajyaruguru, mu buryo bwihariye nyoboye paruwasi ya Musanze muri uyu mujyi wa Musanze, mu karere ka Musanze. Mwabyumvise rero turi kumwe na pasiteri wacu, ni umubyeyi wacu, ayoboye itorero rya Foursquare hano mu karere ka Musanze. Abantu batahazi baherereye aho bita kuri Sunrise. Hari abantu benshi badukurikira, turababona. Hari abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hari n'aba muri Turukiya, ndetse n'abavandimwe bacu
muri kano karere mu Burundi, muri Kenya ndetse no muri Tanzania no muri Kongo tujya tubabona. Abo bose rero tubahaye ikaze muri kino kiganiro. Urubyiruko ntimujye kure, kandi namwe mwarangije kubaka, hari icyo byabungura kuko byabafasha kumenya icyo muhuguza abana banyu. Mbere ko dutangira rero kino kiganiro, reka tumusabe umukozi w'Imana abanze asenge kugira ngo ibyo turi buze kuganira hano byose bize kugira umumaro. Ni karibu mushimwe. Mana, turagushimiye, turaguhimbaje, tuguhaye ikaze kubw'uyu mwanya mwiza, tubashije kubana n'abavandimwe bagize ikiganiro cyangwa se uyu murongo witwa Ikirenga TV. Tugize umugisha wo kuganiriza benshi bashobora kudukurikira. Turagushimiye kuko uri Imana idukunda kandi tuzi. Muri kiganiro tugiye kuganira rero, fasha ubwenge bwacu, imitima yacu, ndetse n'abashoboye kudukurikira bakomeze kumva impumeko y'ubwiza bwawe, kugira ngo turusheho kubaho mu buzima ushaka kandi buguhesha icubahiro nk'urubyiruko ndetse n'abandi bose umugambi wawe. Turakwizeye kuko uri kumwe natwe muri byose, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Reka dushimire na Eritse hariya ku buhanga bw'ibyuma, watumye amajwi yose n'amashusho bibageraho kandi neza ku gihe. Hanyuma mbere yuko dukomeza na topic yacu ivuga ngo urubyiruko umugambi wo kubaha Imana, cyane cyane mu guhitamo uwo bazarushinga cyangwa se uwo bazubakana, turabanza dusabe pastor dusesengurire ubundi muri make urugo ni iki? Urugo nk'uko warubivuze, urugo ni urw'abantu babiri. Iyo tuvuga urugo, aba ari urugo rwubatswe, ni muco, ni izina rimenyerewe rizwi, ariko ni umuryango ni rwo rugo. Urugo rero ni abantu babiri, cyangwa se navuga ni urugizwe n'abantu batatu: umugabo, umugore n'abana. Nico twita urugo cyangwa umuryango. Okay, murakoze cyane. Reka dukomeze noneho. Ni mubona ari zihe mpamvu z'ingenzi umuntu yagakwiye gushingiraho yubaka urugo? Niyo mpamvu umuntu akwiye gushinga urugo? Impamvu umuntu ashobora gushingiraho mu kubaka urugo ni nyinshi, kuko iyo tunareba shingiye muri Bibiliya, kubera ko turabizera Bibiliya kandi tuyemera, dusanga ari ikintu cy'ingenzi, ari ikintu cy'ingirakamaro no mu mugambi w'Imana. Imana buriya yubaha urugo, nayo mpamvu yabonye ko atari byiza ko umuntu aba wenyine. Muri Bibiliya igice cya 2 umurongo wa 18 haravuga ngo, kandi Uwiteka Imana iravuga iti, si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Uwo ni umurongo wa 18. Reka muremere umufasha umukwiriye. Kuvuga ko urugo umuntu ashobora gushingira kugira ngo umuntu agire urugo, ashobora gushingira. Sorry gatoya, mbasubije inyuma gatoya, bibutse umurongo. Ni igice cya 2 Itangiriro umurongo wa 18. Niho dusanga ayo magambo. Imana yabonye ko atari byiza ko umuntu aba wenyine, imuremera umufasha ari we mugore, kugira ngo babane babe umuntu umwe. Rero niyo mpamvu umuntu ashobora gushingiraho cyane yubaka urugo, kubera ko byemewe n'Imana, byemewe n'ijambo ry'Imana muri make. Mu by'ukuri niyo mpamvu nyamukuru y'ingenzi umuntu agombye gushinga urugo. Munyemerere mbabaza, ese gushinga urugo byaba bimara irari? Irari, kumara irari byonyine, ijambo irari bisobanuye ikindi. Kuba umuntu afite umugabo cyangwa afite umugore ntibisobanuye ko atagira irari, ariko ubundi ntiyakagombye kurigira. Kubera iki? Kubera ko afite uri mumara, kuko hari irari ry'umubiri, afite uwo bari kumwe uri sex opposite bitandukanye. Kuvuga ngo ntiyakagombye kumva iryo rari. Irari riterwa n'iki? Riterwa n'umwanzi Satani uba ushaka gusenya ya mibanire y'abantu. Numva ko ari ikintu cyiza gishobora gutuma umuntu yabaho mu buryo yirinda kuba yakurikira irari, kuko aba afite uri mumara, yaba ari umugabo cyangwa yaba ari umugore, kuko niyo mpamvu nini nyamukuru itumye babana, kubera ko Imana yabahuje kugira ngo bamarane irari, bamarane irungu, bishimane.
mu yandi magambo kubaka urugo ni ukuziba icyuho cyangwa se kumarana irungu. Nibyo buriya nibyo Bibiri ivuga, ni ukumarana irungu, ni ukuziba icyuho cy'umwanzi ashobora kwinjiramo, kuko babiri bararuta umwe. Bibiliya irabyemeza. Niyo mpamvu rero gushaka umugabo cyangwa gushaka umugore ari byiza, kuko na Bibiri byemera, ni bimwe biziba icyuho, ni na bimwe bidufasha mu buryo bwo kumarana irungu. Turacyari kumwe na Pasiteri Desire Muhoza, turimo kuganira ku mugambi w'Imana iba ifitiye urubyiruko cyangwa se abantu mu gushinga urugo. Hanyuma munyemere mbabazi, ese nko gushinga urugo bibangamira ivugabutumwa? Gerageza uhuze gushinga urugo no gukora ivugabutumwa. Dushingiye kuri Bibiliya, hari amagambo Pawulo yagiye avuga mu nzandiko yagiye yandika, yaba ari mu Bakorinto, yagiye yandika ababwira ko kuba umuntu yashaka umugore cyangwa umugabo ntibibangamiye ivugabutumwa. Ariko nanone mu buzima ukurikije Pawulo ko yagiye abivuga, Pawulo yaravuga ati nimushobora kwihangana nkanjye, umuntu abe ko yahamagawe, abe ari umusingo, abe ari umusiribateri, abe adafite umugabo cyangwa umugore. Niba umuntu ashoboye kuba yakwifata, kuba wenyine, kugira ngo ivugabutumwa ritagira inkomyi kubera imyifatire cyangwa imico cyangwa imiterere ye, yakomeza akabaho wenyine. Ariko Pawulo avuga ati uzabishobora, ariko utabishoboye ashake umugabo cyangwa ashake umugore, kugira ngo nanone bimurinde cyacu twavugaga gituma umwanzi atinjiramo, kugira ngo bimutere irindi rari ashobora kuba yaba mu cyaha runaka cy'irari ry'umubiri, noneho bikamurinda kuba ashobora kuba atakora ibidakwiriye bishobora kubera inzitizi ryavugabutumwa. Niyo mpamvu rero nemera ko ngewe ko umuntu ashatse umugabo cyangwa umugore bishobora kumufasha muri bwa buryo bw'ivugabutumwa, kuko n'igihe ucitse intege mugenzi wawe aragukomeza. Kandi hari abo dusanga Bibiri ivuga ko bakoze ivugabutumwa mu buryo bwiza, badafite imbogamizi zindi izo arizo zose. Tuvuye muri Bibiliya, mu buzima busanzwe hari imvugo ihari mu basore cyangwa se cyane cyane abasore, baravuga ngo kubaka urugo muri no minsi ngo ni ukwizirika igisasu. Ibyo bintu ngerageza kubuza n'ubuzima gusa, ibyo bintu nibyo cyangwa muri mpungenge? Ibyo bintu rero, izo ni imvugo z'abatizera, izo ni imvugo nakwita ko zo hanze zitabereye abizera. Abakristu hari imvugo tugomba kumenya idukwiriye twebwe nk'abakristu. Urubyiruko rero hanze aha, kubera isi, kubera uko irimo yiruka, kuko irimo ubumenyi butandukanye, ikoranabuhanga ritandukanye, irimo abantu ko barushaho kunguka ubwenge, niko barushaho kunguka umuruho. Impamvu rero bavuga ko hanze aha bitoroshye kugira ngo umuntu yubake urugo akumva ko ari kwizirikaho igisasu, ni bwa bwoba bwo kutizera. Niba Imana iguhaye umugore, ntabwo ishobora kuguha umugore ngo ibure kuguha ibibatunga. Ntabwo Imana ishobora kuguha umugabo ngo ishobora kubura ibibatunga. Iyo Imana ibubakiye urugo ikaguhuza n'umugabo n'umugore, umuhungu n'umukobwa, kamaze mvuga ibi, umuhungu afite umugisha we ku ruhande rwe ku giti cye, n'umukobwa afite umugisha we ku giti cye. Nta muntu wavutse ari pirate mu mugambi w'Imana. Umuntu ari uwo ari we, yaba ari umukobwa n'uwo ari we mu mugambi w'Imana. Imana yamuremye imufiteho umugambi kandi muzi. Ntabwo Imana rero yaremye umuntu kwandagara. Imana yamuremye kubera impamvu runaka imushize mu isi. Ni ukuvuga ko rero wa muntu yaba ari umukobwa agomba kumenya impamvu uwo ari we, agomba gutekereza, agomba kwibaza, ndinde, mvahe, ndihe, ndakora iki, ndajyahe. Ni ibibazo bitanu umuntu ashobora kwibaza. Nagira ngo mbwire umusore wari we wese, yaba ari umukobwa cyangwa umuhungu, jya wibaza uwo uri we, urinde, wibaze iyo wavuye,
wibaze aho uri he, wibaze icyo urimo ukora aho ngaho uri. Cya gatanu, wibaze n'aho uri kugana. Dufite intangiriro, dufite n'iherezo. Hagati aha ngaha rero dufite ibyo dusabwa bivuye mu bwenge Imana yaduhaye. Niba rero yarakuremye nk'umuhungu, ntabwo Imana yakuremye kuba wenyine. Muri izo mbavu rero hari Imana yaguhaye, hari rumwe Imana yakuyemo cyangwa izakuramo k'umugore wawe. Ni ukuvuga ngo nta muntu wavuga ngo umukristo ufite kwizera, uzi imikorere y'Imana, uzi imigambi y'Imana ku buzima bwe, yavuga ngo hano hanze aha ngo gushaka umugabo cyangwa umugore ngo no kwizirika igisasu. Ntabwo ari byo. Numva ko abayeho mu buzima buri yenketide, niko nabivuga, n'ubuzima bufite confusion, bushidikanya. Ntabwo yize uwo ari we. Iyo amenye uwo ari we, ntekereza ko yakagombye kumenya umugambi w'Imana ku buzima bwe. N'ukwaguka, kwagura umuryango, niko Imana ibivuga. Yego. Hanyuma mumfashe kugira ngo tubanze none dusobanukirwe, ese mu by'ukuri ni ibiki umusore yakwiye kwitaho mbere y'uko ashinga urugo? Ese ni ibiki umukobwa yakwiye kwitaho ahitamo uwo bazabana? Ni byinshi ariko navugamo bimwe bikeya. Icya mbere, kugira ngo umusore ahitemo umukobwa, bisaba ko umuhungu ashishoza. Icyo ni kimwe nkurikije imyumvire yanjye kandi nshingiye no kuri Bibiliya. Agomba gushishoza. Ntagomba gukunda umukobwa bazabana nk'urubavu rwe, nk'umugore we, nk'umubiri umwe, ngo amubonemo ishusho yo kubanza gusambana, cyangwa se ngo abanze amubonemo ishusho y'uko afite umutungo runaka. Ntekereza ko umutungo uraguruka, umutungo uzi igihe ushakiye bivuye n'uko wowe ushatse. Ibyo nabyo ni irindi somo. Ariko kugira ngo umuhungu akunde cyangwa se ahitemo umukobwa bagomba kubana, agomba gushishoza, akareba, akamenya ngo uyu mukobwa dushobora kubana shingiye kuri ibi namubonyeho. Cyambere urebe aho umugore muzabana, umureba n'ibintu bitandukanye. Neza ndavugamo bimwe bikeya. Icyambere, banza usenge. Cyo ni cyambere, banza usenge. Muri kwa gusenga, Imana irakwemeza, Imana iraguconnectinga n'umutima we, kugira ngo muzabe umubiri mwe. Murabanza mukagira connection imwe mu mutima. Niba wibuka Rebeka na Isaka, Bibiliya ibivuga, iravuga ngo Isaka agiye gushaka Rebeka, bohereje umugaragu wabo, ariko hari ibimenyetso ya Imana yamuhaye. Uzaza mbere kukwakira, uzaza aje kuvoma, ubwo niwo mugore niwo mugeni wa Isaka. Wenda n'abaciye mu ijambo pastor, ibyo wenda byari mu bihe bya kera, aho Imana hitiragamo abantu. Ese ubu ngubu niko bimeze? Imana niyo ihitiramo abantu cyane, cyangwa n'umusore afata iya mbere? Navuga ko ikibanza ni Imana. Niko ntekereza. Wasenze, iyo wamaze gusenga, icyambere, hari uburyo wowe musore ugomba kubanza kumenya ko ngeze igihe cyo gushaka. Kangaruka aho hantu, ubanza kumenya ko ngeze igihe cyo gushaka. Azabimenya rero we nk'umusore, kubimenya ko ageze igihe cyo gushaka. Aho ngaho rero ni uruhare rwe, ntabwo ari uruhare rw'Imana, ni uruhare rwe. Aravuga ati, nshingiye mu myaka yanjye, cyo ni kimwe. Nshingiye ku muco wacu, cyo ni cya kabiri. Nshingiye ku bushobozi mfite, cyo ni cya gatatu. Ngeze igihe cyo gushaka. Ukipozisiona rero. Iyo umaze kwipozisiona rero, biguha target yo gushaka uwo muzabana. Ibi bintu bitatu rero ubigendera. Iyo ubigendeyeho rero, nico gihe usenga, ukavuga ngo Mana, ngiye gusenga,
kandi ngiye guhitamo. Ntibyoroshye. none ni iyihe myaka runaka umusore yagombye kuvuga ati byibuze ngeze igihe? Imyaka yo, hari imyaka amategeko y'u Rwanda yemera, hari n'imyaka umuntu yihitiramo, hari n'imyaka iva ku mateka y'ubuzima bwawe. Ibyo byose gerageza ibisobanurire n'abantu. hari imyaka amategeko y'u Rwanda yemera, uhereye ku myaka 20, 18 kuzamuka, 22 kuzamuka gukomezaho. Iyo ni imyaka mu gihe umusore yahisemo gushaka cyangwa umukobwa afite uburenganzira ashingiye kuri ibyo navuye kuvuga. Icya kabiri, hari imico yacu ya Kinyarwanda, aho umwana agera mu myaka runaka bitewe n'ubushobozi ababyeyi bafite. Muri ya mico yacu tukabwira umwana ngo dukeneye ko dushaka kugushingira. Noneho rero bigatuma umwana nawe aba imfuriwe mu buryo bw'ababyeyi kubera wa muco, agafata umwanzuro wo kugira ute wo gushaka. Ababyeyi nibo bansabye gushaka. Ibyo ni byiza, ariko nkurikije nanone uko ibihe bigenda bivana n'ubushobozi muri ya myaka ugezemo runaka. Bavuga ati imyaka ngezemo nkurikije ubushobozi mfite ngomba gushaka, nkaza kubwira ababyeyi banyabwira ni nkeneye gushaka, ni mu nshigikire. Hari akandi kantu twasize inyuma gatoya ko kuvuga ngo abakobwa bo ni ibyo bagombye gushingiraho bubaka urugo. Abakobwa nabo bafite ibyo bashingiraho. Ubu nanone usanga hari byinshi bigiye bihura n'iby'abahungu, kuko umuco aba ari umwe, n'imyaka n'amateka, ibyo byose abantu bagenda bacamo ni kimwe n'iby'umuhungu. Umukobwa ashobora gushaka bitewe n'icyo yahuye nacyo, ibihe yahuye nabyo, bitewe n'ubuzima ahuye nabwo, akavuga ati washaka wenda ni mu babyeyi, akavuga ati ndakuze, ntabwo nakagombye kuba nkibarizwa mu babyeyi banjye, cyangwa se mfite ubushobozi, cyangwa se nabonye inshuti ifite ubushobozi. Umukobwa we ahora ategereje inshuti muri bimwe bimuha gufata umwanzuro, ni ukuvanana ku nshuti yiwe. Mu yandi magambo, hari abantu twaganiraga ku mugoroba tuganira kuri iyo ngingo, baravuga ngo abakobwa ngo bameze ngo bategereza ngo bategereza abahungu, ngo bo nta rukundo bagira, nguje ngafite gahunda ngo bagendera aho ngaho. Icyo kintu uracyemera? Ntabwo umukobwa ntabwo ashobora gutegereza umuhungu akamutegereza mu gihe runaka. Umuhungu ategereza umukobwa cyangwa umukobwa ategereza umuhungu, birumvikana n'ibyo nari mvuze, kubera wa muco abakobwa uko bitwara. ntabwo nshatse kukivuga. Urabona umukobwa ashobora gukundana n'umuhungu, hanyuma umuhungu akamusaba ati ndabona uyu mwaka bitari kugenda neza, wihanganye mu wundi mwaka tuzareba uko tubigenza. Hagati aho muri uwo mwaka amuhaye wo gutegereza, hajemo undi muntu. Wagira inama iki uwo mukobwa? Ese gutegereza mbese ubivugaho iki ku kintu kijyanye no gutegerezanya? Ibyo nabivuga mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere, bibaho umukobwa aho aba propose n'umuhungu. Umuhungu rero yamupropoje akamubwira ati nagukunze, nshaka ko tuzabana, ariko niba nawe unkunze, reka dufate gahunda, ndaguha iki, reka bitewe nuko nifuza ko twitegura nuko twabikora, cyangwa bitewe n'ubushobozi mfite uyu munsi, reka dushyireho igihe, soit dufashe igihe cy'umwaka. Umukobwa bivanana nuko yamukunze. Iyo yamukunze adashingiye kuri rya rari, cyangwa se yamukunze adafite kwikeka no kwitinya, wenda ko uyu muhungu wambwiye ngo reka ntegereze, wenda ntazi biri imbere, ashobora kuzaminuka kandi namutegereje, wenda nkitesha uyu waje none, akumva ari hagati, ni 50-50, kamukunde mu gihe undi ataraza, ariko undi naza nkabona iwe ari hafi yaho yambwiye, njyewe nzahita niyunga nawe tubirangize. Ariko aho numva ko atari urukundo, yaba ari irari ufite byabashingiye. Ariko mukuri, niba mwamaze gukundana kandi mukemezanya ko mugiye kubana, kubakana nk'umugabo n'umugore,
hari ujya mu rukundo habamo kwihangana. Uwo niba agiye ngewe navuga ngo ni amina mureka agende, uwo ntiyari uwanjye, n'ubundi ashobora kutazanyihanganira mu kindi gihe kiri imbere twabanye. Ariko iyo ari uwawe muhamaze gukundana mudashingiye ku kindi cyose cyose, mumaze kwemezanya ko mugomba kubana, mugomba kwihanganira. Nimba umuhungu akubwiye ngo tegereza Pastor gerageza noneho uduhe ubuhamya byagenze bite wowe nyirizina ku giti cyawe, dusobanurire noneho ugendeye ku buhamya bwawe ku giti cyawe. Ni byiza cyane mu by'ukuri, ubwo ni ubuhamya bwiza kandi bwanjye, atari ubwo nshakishije nonaha cyangwa ngo ubwo nyibajijwe mbiremekanye. Ni ubuhamya bwanjye. Madamu wanjye bitewe na miliye twabagamo, aho twakuriye, twabanaga mu itorero, tukabana muri quartier. Maze kumukunda naramubwiye, nawe arankunda, kandi mu by'ukuri twafashe igihe hafi igihe cy'umwaka tuvugana, tuganira kandi tubana dusengana, kandi tutashingiye ku kindi cyose, kuko yarazi n'ubushobozi bwanjye, nanjye nari muzi. Mwari muziranye? Twari tuziranye. Ufata undi mwaka rwose, twari tuziranye, turabitegura mu buryo bwiza. Uburyo twabikozemo bijyanye n'igihe twari turimo, twabikoze mu buryo bushingiye ku rukundo, mu kwihanganirana no kubana. kandi cyiza Imana yabimbwiyeho, nanjye ndabigenzura nsanga ni ukuri, kuko twagiye gushakana mbifite mbizi nk'isezerano ko ari we mudamu wanjye tuzabana. Rero byaranoroheye kwihangana, kandi tubana. Iyo ubana n'umuntu ubuzi ingeso ze, ubuzi imyitwarire ye, ubuzi ubushobozi bwe, ariko kubera ko umukunda, kubera ko wamukunze, umukundana n'ibyo byose, byatumye rero twihangana tuza kugira aho tubana. Mu by'ukuri tubibutse ko nanone turi kumwe na Pastor Désiré Muhoza, abakeneye inyigisho ze by'umwihariko mwajya murasimbukira kuri YouTube channel yitwa New Life MD, muzajya muhabona ibiganiro byiza, cyangwa se no kuri channel y'itorero Foursquare Muhoza Musanze. Pastor, tumaze gusesengura urugo ni iki, ese umusore cyangwa umukobwa ni byagombye kwitondera hitamo bazabana, ndetse no tunareba no kugira ngo urugo rukomere hasabwa iki. Hanyuma reka ibyo tubiveho, none tuze mu buzima busanzwe. Hamwe mufite inararibonye, uko bisa kose hari byinshi maze kubona, none turagira ngo muri kino gihe mudusesengurire, murabona urubyiruko cyangwa se abahungu n'abakobwa barimo kwitwara gute mu bintu bijyanye no gushaka? Mwe murabibona gute? Ese biri gukurikizwa, biri kugenda mu murongo mwiza, cyangwa hari ukundi kuntu mubibona? Uburyo bwo gushakana muri iki gihe wavuga ko ubu dufite challenges nyinshi dukurikije mu nararibonye umuntu yaba afite. Mu myaka yo hambere ibihe byari bitandukanye n'ibiturimo. Abarimo bashaka ubu nk'abahungu n'abakobwa, hari byinshi bareba bashingiraho. Ubanza ari nayo impamvu ingo zitagikomera. Kubera iki? Hari freedom mvuga ni ubwisanzure, cyangwa se ni kwa kuzuzanya k'umugabo n'umugore. Kwa kuzuzanya k'umugabo n'umugore nibyo byakabaye byiza abantu bakagombye kubakiraho, ndetse byakabaye bitanga imbaraga nyinshi mu buryo bwo kubaka urugo rukazamuka. Kubera ko abakobwa barize, abakobwa bakora imirimo yose ni kimwe n'iy'abagabo bakora. Abakobwa barazamutse, nta mukobwa nta muhungu. Uvuga ngo twese cyangwa se bose, ubu ntekereza ko inshingano bashobora guhabwa zaba zimwe, yaba ari mu rugo, yaba ari no mu bindi bikorwa bitandukanye. Wareba nanone mu bunararibonye dufite, ariko ukareba ugasanga hariho gutandukana kwinshi.
uburyo amadivorce ari menshi, aho usanga umuhungu n'umukobwa babana mu myaka 2, 3, 4, 5, aribwo buryo, aribwo aho urugo rwari rugeze rwari rutangiye kuryoha kumera neza, ukabona habayeho separation, ukabona baratandukanye, divorce. Ukibaza aba bantu ejo bundi bakoze ubukwe bari bakundanye, ibyo batweretse bigenze bite, ukabyibazaho. Ariko urebye biri guterwa n'iki nibyo nakubwiye ngo bitewe n'isi aho ugeze cyane, bitewe n'imyuka ihari, navuga mu buryo burwanya umuryango, kuko umuryango burya nibwo shingiro rya byose. Urebye gutera imbere ku isi, gutera imbere ku gihugu, gutera imbere ku itorero, gutera imbere ku muryango, gutera imbere ku bintu bitandukanye mu muryango, burya dufite umugisha, yaba ari mu gihugu igihe dufite imiryango ihuje yumvikanye, dufite umugisha igihe dufite imiryango mu itorero ihuje yumvikanye. Ariko iyo hagiye haboneka gatana ya buri munsi, ya buri gihe, burya umuryango buri musenyuka, n'iterambere burya riradindira. Niho haza amakimbirane, niho haza imanza, niho haza ubwicanyi. Ugasanga rero mu kuri urebye imbogamizi nk'uko wari ubajije ihari hanze aha, ituma izo gatana ziyongeranya buri gihe cyose. Ubu hari imibare muri statistics ihari y'umwaka abantu gutandukana, imibare ihari ibigaragaza, urasanga ni myinshi cyane kuruta uko abantu bashobora kwibwira. Hariho narimvuze imiterere y'isi, imikorere y'isi ihari, bwa buzima nakubwiye ngo abantu barimo bafite ubwoba mu buzima. Ugasanga umuntu abanye n'undi ni nkaho mufite kontra. Muzi ko hari ibihugu byagiye bagira ko ni nkaho mufite bafite turabana uyu munsi kubera ko twumvikanye icyumweru gitaha on sait jamais, birashoboka ko tutakumvikana. We tumvikanye urajya ukwawe nanjye ndajya ukwanye. Birya nanone biri bifite ingaruka nyinshi mu muryango, bifite ingaruka nyinshi cyane. Wenda iyo topic tuzayigaruka nkuko twabivuze tugana ku musozo. Hari abasore cyangwa se abakobwa bagira imbogamizi, akaba yakundana n'umusore cyangwa se umukobwa akundana n'umusore, n'imiryango ikazamo, ukavuga wenda uriya musore nta mafaranga afite, ni umukene, mbese hakaza impamvu nyinshi. N'umusore bikagenda gutyo, yakundana n'umukobwa muri famiye y'umusore nayo ikabirwanya, wenda ubushatse mu bakene, hakaza izindi mpamvu zigiye zitandukanye. Ubibona ute, cyangwa se wagira inama? Navuga ko iyo atari imico myiza, navuga ko atari imico myiza mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere ntabwo bibiri ibyizere. Urukundo nahereye nkubwira ko rufite icyo bishingiyeho, rurashira. Urukundo nyarukundo ni urukundo rudafite icyo rushingiyeho, bitavujije ko ngomba kureba uwo tugomba kubana. Baba ababyeyi baba babereye imbogamizi wa muryango. Ikindi, umusore w'umukobwa cyangwa umuhungu uzumvira ibyo bitekerezo by'ababyeyi azaba yibeshye. Ndaguha ubuhamya umunota umwe bw'umuhungu wakunze umukobwa, hanyuma umukobwa iwabo umukobwa bari bafite ubushobozi, umuhungu iwabo ntibari bafite ubushobozi. Ababyeyi ba nyamukobwa bagira ikibazo, babwira umukobwa ni gute ushobora gukundana n'uriya mukene, n'uriya muhungu azakugeza kuki, ushaka ko uzajya kwandagara, ejo uzaza ugaruka utubwira ibibazo. Ngombwira ati itonde, tuza, uyu si uwawe azaza hanyuma, ntabwo uriya mu kigero kimwe. Umukobwa kubera ko yari yarahisemo neza, umukobwa kubera ko yari yarashishoza, azi neza umuhungu kandi nawe yaramaze kumukunda, arababwira ngo ntabwo njyanywe n'uriya muhungu kubera umutungo afite, sinamukundiye ubutunzi kandi sinshobora no kumwangira umukene. Uyu munsi ni umukene, ejo ashobora kuba umutunzi. Wa mukobwa yafashe icyemezo, baza gushakana ariko ababyeyi batabishaka pe. Ababyeyi ntibigeze bagaragara mu bukwe, ariko
inshuti z'umuhungu ntibabaye umuhungu, n'inshuti z'umukobwa ntibabaye mu bukwe. Nyuma y'imyaka runaka itarenze 3 ubuzima bwabo bwari bwagize gute, bwahindutse. Niyo nakubwiye kare, ndakubwira ngo umuhungu afite umugisha we, umukobwa afite umugisha we. Iyo bayikombine, iyo bayihuje, ya soko y'umugisha wawe nyamuhungu na ya soko y'umugisha ya nyamukobwa iyihuye, ibyara ikintu kinini. Ufite uko wari ubaye mu rugo iwanyu, ufite byari bigutunze, nanjye nuko ndi umuhungu n'umukobwa nuko, noneho muhuje ya migisha yanyu, muhuje wa muyoboro, byanga bikunda Imana iraproviding. Nyamukobwa rero zicabaye, ababyeyi be baje gushakisha uburyo bwose bwo kongera gukunda umukwe no kumuhendegera mu muryango. Umukobwa byamufashe igihe kugira ngo abashe kumvikanisha iwabo ko umuhungu ari umukwe nawe bagomba kumushyira mu gaciro. Rero ababyeyi banyamukobwa baje barimo bakoma amashyi, ubuzima burahinduka. Reka tugane ku musozo, tubibutse ko Pastor Desire Umuhoza mwamukurikira kuri YouTube channel yitwa New Life MD. Hasi aho ngaho rwose munsi ikiganiro turashiraho link yiwe kugira ngo abakeneye kureba izindi impuguro n'izindi nyigisho agenda anyuzaho muzajya mukurikira kenshi. Mugiyeho rero mukore subscribe kugira ngo ibiganiro bye bijye bageraho ku gihe. Kora subscribe rero no kukirenga kugira ngo dukomeze ikiganiro tukoze kugeraho mu bambere. Hanyuma Pastor, kugira dusoze, ushobora kuba hari ikintu twatarutse kuri no ngingo urukumva wabwira abantu, nicyo giye gusa kugira ngo ukivuge, ukibwira abadukurikiye, niturangiza witurasenga Imana dusoze. Murakoze cyane. Ndavuga mu tuntu tubiri, mbwira umuhungu n'umukobwa mu gihe cyose cyose witegura gushinga urugo rwawe n'umukunzi wawe, mu gihe cyose cyose cyuko ugeze mu gihe cyo gushaka, nagira ngo ngusabe ko ugomba kugira imyitwarire. Ntacyo Imana ishobora gukora itakikumenyesheje. Igihe cyawe cyo gushaka nikigera, Imana irakikumenyesha. Bisaba rero kubitahura wowe, ukipozisiona, ugahagarara mu mwanya wawe, ukamenya ko ugiye gushaka. Niba uri umuhungu, menya ko ugiye gushaka umugeni. Niba uri umugeni, menya ko uje gushaka. Iyo utiteguye, utipanze, utipozisione neza, ibintu bigucaho. Bisaba rero kusenga kandi nawe ukagiramo amahitamo yawe. Imana izashikiramo amahitamo yawe meza, kandi ntuzibeshe ngo banze wubakire urugo rwawe ku cyaha. Nicyo gituma usanga urugo iyo mwinjiye muri Pastor bivuge neza ku cyaha. Icyaha cyo nshaka kuvuga ni iki. Hari abahungu batangira gukunda umukobwa akabyita urukundo, akitwaza ko ashaka kuzamushaka, bashaka kuzabana, cyangwa umukobwa bamubwira ko bamukunze, nawe akiyumvisa ko bishobora kuzavamo kubana. Jya ubanza umenye urukundo rwawe rw'umuhungu akubwiye ngo ndagukunda. Nawe muhungu mukobwa umenye urukundo umuhungu akubwiye ngo ndagukunda, kuko ndagukunda yingiriramo ibintu byinshi. Azakubwira ngo ndagukunda ashaka kugusambanya, namara kugusambanya azaba akumenya. Bishobora no kuzana ingaruka itari nziza. Mu gihe agusambanije akagutera inda, bishobora kuzaprovoka cyangwa bikatuma mubana mu buryo butari buteganijwe, kubera ko mwakoze icyaha bitewe na yanda yaguteye. Bizagira ingaruka mbi ku rugo rwanyu. Icya kabiri, ni musambana mutarabana, ni umuvumo muba mubakiye ku rugo rwanyu. Icyo cyo ugomba kukimenya. Ni umuvumo uzaba wubakiye ku rugo rwawe. Kandi rero ikicisha abakristo mu buryo bwinshi cyangwa abantu benshi mu buryo butandukanye. Nta buryo wajya kuba ku rugo ngo uhere ku cyacu busambanye, mwasambanye mutarashakana. Ndakubwiza ukuri ko wabiceceka ukabyirengagiza, ukumva ko wasambanye n'uwawe, ariko nyamara icyo mwubakiyeho ni umuvumo uzagira impact nini izabagenereje ku buzima bw'abana bawe nawe ubwawe. Icyo abantu benshi ntibakitaho, ntibakimenya. Ariko uko wabona bimeze kose, utuntu ubona tw'ingaruka dusa n'utwo mu rugo rwawe,
bivana naho hantu. Icya kabiri kizaba kibaye, nta cyizere kizaba gihari. Uko mwabikoze mbere nawe ntazakwizera, nawe ntuzamwizera. Ntabwo muzaba mwubatse urugo harimo icyizere. Mu nkingi zubatse urugo, ntavuga uyu mwanya nsoza, inkingi enye dushingiraho zubaka urugo. Iyo nkingi yo kwizerana muzaba mwamaze kuyisenya. Yubakiye ku gitaka, ntabwo ari sima cyangwa block, ntabwo ikomeye. Ndagira ngo nsoze rero mubwira ko wirinde icyo kintu, uri umusore cyangwa uri umuhungu. Ubaka wabitekereje, senga Imana, reba uwo mugiye kubana n'icyo, ibindi Imana izabikuzuriza. Urakoze, Imana ibamugisha cyane. Akoze cyane Pastor. Dushimire ndetse wadufashe kugira ngo aya majwi n'amashusho bibagereho kandi bimeze neza. Bibutse channel bagusangaho kugira ngo uhite unasenga Imana. Yego, channel yacu mushobora gukurikirana ibiganiro byacu, ni New Life TV MD, cyangwa se ushobora kudukurikira ku biganiro byacu ku rubuga rwacu rw'itorero New Life Foursquare Gospel Church Musanze, New Life Foursquare Church TV Musanze. Ushobora kubikurikirana aho ngaho. Yesu abaho umugisha. Tuba duhara kenshi ari ku itorero, ushatse wadusangaho, waduhamagara. Nimero zacu ni 0788 55 83 55, 0788 55 83 55. Ongera nsubiremo, New Life MD TV, uzasangaho ibiganiro byacu. Ushobora gukora subscribe kugira ngo tujye tubana mu gihe cyose tutangiye ukabona notification, cyangwa se ushobora kudukurikira kuri channel yacu y'itorero yitwa New Life Foursquare Church Musanze. Ushobora kudusanga aho hantu. Kadusengane nawe, Imana iguhe umugisha, dushimira n'abavandimwe twabanye. Bana, turagushimiye kandi shimwa uhabwe icyubahiro kubw'iki kiganiro. Turagushimira kubw'uyu munsi mwiza waduhaye, icyubahiro gikomeze kibe cyawe. Turasabira urubyiruko rwacu, turasabira igihugu cyacu, turasabira amatorero, komeze kuduha imbaraga zo kurushaho kukwizera no gukora ibyo ushaka. Abasore bacu bagiye kurushinga, ubahe ubwenge n'ubumenyi, ubahitiremo kandi ubafashe mu bitekerezo byabo n'imyanzuro yabo bafashe. Witeho kandi ubagirire neza. Mana, turagushima kuko uri mwiza kandi udukunda. Ukomeze ingo zacu, ukomeze ingo zirimo ibibazo, wongere uzihuze, usubizemo imbaraga. Hari zibuza amahoro, hari ziri butandukane, ziri butane, ubaha imbaraga no kwihanganirana no gukomera kugira ngo turusheho kubaka umuryango ushaka. Ndagushimiye Mana kuko ari we Mana idukunda. Amafaranga ntakadutanye, icubahiro ntikikadutanye, irari ntirikadutanye. Uduhe gukomera no kwihangana, twihanganirana twese no gukundana n'uburyo bwuzuzanya kubw'imbaraga zawe, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.